muri tayari twakira inyirigito. Ladies and gentlemen, put your hands together for Inyirigito Clement. Ibyaha byanjye Yesu yarabyiko watigeze gukora icyaha na kimwe ayiwe ndamwegera ndase ndomonyabyaha pe nizera ijambo rya urababariwe uraba ndamwegera ndamwe ape nizera ijambo ryati urababariwe. Haleluya. Impamvu ntangiriye kuri iyi ndirimbo hongera uyisubizemo uyivanyemo ntarakubwira. Impamvu ninjiriye muri iyi ndirimbo narayikundaga nkirangiza secondaire kuko numvaga nzabona akazi byibuze akamembe 300,000 gusubiza hejuru. Haleluya. Noneho se gitari noneho yego rata. Iyi ndirimbo narayikundaga kubera ko nkirangiza secondaire numvaga nzahita mbona akazi ako kanya kandi kamemba amafaranga atari munsi 300,000. Nkahora njya gusenga mu byumba nkagenda mu mashyamba naba ntagiyeyo rero nkirirwa ari iyi ndirimbo yonyine ndi kuririmba kugeza ubwo nageze aho ndayirambirwa noneho nkajya mvuga nti ngiye kubara inyuguti ziyigize n'ibihekane biyigize mpera kuri i ni ibyaha bya iyo kuri ibyaha nkahita nyandika ya mbere ibyaha byanjye Yesu yarabyi niriya inkahita nyandika ndazibara mbarama iyo sarimo ndayarangiza hahita hakurikiraho igihekane iki ndavuga nti nacyo ngiye kubara ama arimo none oya nta nizabya nuko nahereye kuma i ndavuga ngama ariko kandi pe nimwe muncumuza mugatuma wagira ngo nuko rata ndi kuyabara okay ubwo dufatanyije icyaha nta kibazo noneho narindi mu cyumba cyanjye ndi kuyabara rero mama banguyeho asanga naringe arambaza ngo ubonye arangaheze ndamubwira nti nabiri ati sabiri yose urayamaze iki ni rimwe nzaryambara mu bukwe bwa Debeni irindi nzaryambara mu bukwe bwanjye aravuga ati ariko rero ndabona anasa nabi nushaka ujye kuyahanaguza muri ako kanya muri iyo minsi nari narabonyesheri rero tutaramarana n'ukwezi ngiye kumva numva arampamagaye osheri ngo ndashaka kungurira telefone ndavuga ni nacyo ndayimugurira hatarashira n'iminsi 3 ngiye kumva numva nanone arampamagaye osheri ngo nayibuze nurambeshye nireba neza aho humurura aza kuyibona ati ntago ndi buyibone nagombaga kuyibona ku itariki 16 ubu tugeze kuri 15 ubu ushobora kuba waranteye inda ndavuga ni se muko urashaka kuvuga ko naguteye inda ati rwose ushobora kuba waranteye inda ni bombo clatinade ni jewe
Nini ubishaka umbwire tujye gukoresha DNA test. Aravuga ati tujye kuyikoresha turagenda. Tugezeyo baratubwira ati rero ntago twahita tuyikora kano kanya muyiraze mu igaraje muzaza kuyifata ejo abakanishi nago bahari. Ndavuga ni nange reka nyirazemo. Ubwo iryo garaje ryari ryizewe ku buryo utari kugira ubwoba bwo kuyirazamo. Mu gitondo twazindutse dusubirayo. Tugezeyo nsanga yaguye umugese. Ndavuga ni murayitera irindi range muduca amafaranga. Baduca miliyoni enye n'ibihumbi magana inani. Mpita mbwira sheri wanjye ni sheri. Tujye kwiga mekanike batazajya baduca no mafaranga yose. Duhita tujya kwiga mekanike. Tubura umwaka umwe ngo turangize. Ndavuga ni sheri. Ntabwo twese twarangiriza mu Rwanda. Reka jyewe niyanda yande nshaka ukuntu njya kurangiriza hanze. Nuko arambwira mbuze aho nyura. Urakoze. Asante. Nuko noneho harya ubwo naringeze. Ngiye kurangiriza hanze. Ndavuga ahita arambwira ati ariko ushaka gusuzugura igihugu cyacu ko gifite ibihugu byiza. Blessings my guy. Ndanakwemera byatari. Yego, urakoze. Nuko ubwo noneho ariko se ko mushaka ko ntanarangiza reka mbabwire bigire. Ubwo noneho arambwira ati ariko ko ushaka gusuzugura igihugu cyacu aho kugira ngo ujye kurangiriza hanze ko muri iki gihugu harimo ibindi bigo byiza wagiye kwiga ku kindi kigo. Ndavuga ariko wa mugane ati se wagize icyo ndangira. Arambwira ati icyo nzi ni mama wawe ukizi genda kurangira aho kiri. Genda kurangira aho kiri hanyuma ujye kureba aho kiri. Ngezeyo mama nawe arambwira ati subundi uragishakira ikigo ntacyo wakimaza. Ni kubera iki se? Aterega imyambi yari ikirimo cyashize n'ubundi ni ukujya kugura ikindi. Ndavuga nibyo rero biragize. Mpita mpimba akaririmbo k'inkirigito ngiye kubaririmbira nkahita nitahira. Ariko muraza kumfasha. Karavuga ngo oya mpasaga sosi. Mwe mukavuga sosi. Sibyo manuriri vumbi vumbi oya pasa da sosi manuriri vumbi oya pasa da sosi manuriri vumbi ngaho gitari twagiye duhite dusoza tugende. Yey ndabakunda cyane we nakumva ukuntu uyu munsi munshimishije nanjye ariko reka mbabwire oya mpasa agasozi manurira ivumbi vumbi oya mpasa agasozi sosi manurira ivumbi vumbi oya mpasa agasozi sosi manurira ivumbi vumbi. Reba umunsi umwe nyve kugura amagi mu rugo bari bantumye mura n'umukobwa wagiraga amahana bayakubiseho umugeri bandatatse nayi barayamennye bandatatse nayi barayamennye mukecura ati muhongo wanjye n'indu yamennye
mukecuru ati muhungu wanjye nindu yamenye ati awa uyamenye wese amenye ko ajya kuvoma ndi yeye uwari we wese uyamenye amenye ko asubira kuvoma ndi maze yanga gusubirayo bamubaza impamvu adasubirayo ati sinasubirayo nasizani materi duserereye ahubwo mubyeyi wanjye reka nkubwire ikintu kimwe kandi umbabarira ubyumve we oya mpasa agasozi manurira ivombe we oya mpasa agasozi manurira ivumbi muke wanyu babaheme nane cyangwa bakabasegera imitungo twiwacu baduhereza urutoki yeah baduhereza urutoki buri mwana n'insina ye mu rutoki yeah muru uko kura ni nako nayo ibiri gukura yaza ibyatsi ukamenya kubiharura je umunsi umwe rero nanze kuyitaho hageze igihe cy'uko imbyarira umusaruro mbona iraguye nuko iguye dusaba leta ko yatwubakira indiyo mu kanya gato baba barayubatse nyuma yaho baratubwira ngo tujye kwiyakira baba barambajije bati kerema urafata iki ni mu mpasa agasozi manurira ivumbi we ni mu mpasa agasozi manurira ivumbi thank you so much ndabakunda byatara